Ah, aya masaha tutari twaryama ehe, uyu mugabo nawe azaturaza mu nzu zidakinze, uyu mugabo azatwicisha pe. 10:00 zigera atari yaza, iminsi 5 yashize, ntabwo byumvikana. Njye ndafata umwanzuro, ndafata icyemezo, ntabwo naba mu nzu itagira umugabo. Aya masaha kuba atari yaza, ariko uyu mugabo noneho arandambiye kweri. Ubutaha naho sinzongera kumukingura, agera iyo yagiye. Ntabwo njye nabyiviramo kurara mu mazu adakinze. Ariko kutajya umbwira ku makuru y'umwana wacu agiye kwiga, ntabwo wamenya icyo uri kumupangira ejo imbere ye hazaza. Ubwo se ubaye? Ariko umugongo buri kunjya, ariko ndashaje. Cyore, ubwo se umugongo ejo bundi nkuzanye umugongo utangiye umukara. Ejo bundi imyaka tumaranye ni ejo bundi, ariko mane yanjye, reba umukobwa wacu ukuntu angana cyane. Umwana wanjye ujye umureka, we ari smart kukurusha. Yaturutse iwacu, arenga iwacu niho aba bantu bazi ubwenge beza, naho iwanyu sinzi amahirwe. Ujya urebe n'iwacu basa neza. Ni uwacu, ni uwanyu, ntabwo ari uwanyu. Na ego umwana wanjye ntibishoboka. Buriya uzaze urebe uriya mwana wanjye Grace. Ubwo ujye umureba wirebe, umwana wanjye ni Uvuze uwa neza. nyina. Ujye umureba wirebe, ni uwanjye, nzamujyana aho nzashaka hose. Uzaza umureba wirebe, uvuze neza, ni umwana wanjye. Cyangwa uri Uzaza umureba ari smart, uzaza umureba nawe wirebe. Uri kuvuga inkwano watanze mu 1000 kera atari yavuga, ubu nizo se bagifite? Ariko se ubundi ntimwanampenze? Tuguhenda, ahubwo uzasubira ukwe izi. Umwana wanjye ni mwiza kumva. Ubwo uzagenda uze kuzingarurira. Nzagenda, ngenda njyahe? Uzisubire iwanyu. Sinagenda nkagusiga. Umwana wanjye niwe ufite agaciro mu rugo rwanjye, nawe ubona ntacyo umaze. Kandi ubu nagenda ngewe uri Nagufasha gukingura urugi. Ngenda n'imyenda yanjye ndayigusigiye. Uyitware nayo. Oya, ndayigusigiye, ndayiguhaye. Iwacu se bakubwiye ko ntabwo bafite amafaranga yo kugura iyindi? Dore. Ubundi se waguriye iyihe hano? Uzaza urebe umwana, ibyo wambaye wabikuye? Nabikuye iwacu. Yavuye mu nkwano yanjye, hari inkwano mwagaruye iwacu. Inkwano zo muri kera. Ndagiye, ndagiye, ngusigiye ibyawe. Ndagiye. Ndagiye, di, ndagiye, ndabigusigiye. N'umwana wanjye nzajya kumufata ku ishuri. Mutware. Usigare wenyine. Ese nibyo koko ko? Baba njyenyine. Ako se kuri kumva. Utasende.